umuntu kimbona bwa mbere nitwa Matayo ntamahizi muhoza Christophe ayo sena yanje nagira umugisha umudamu numu mubi mane agire neza nanje yaranshumbushije kandi ngushumbushe ishumbusha neza uzi gupfusha umugore yarangiza ugashaka undi wa kabiri waramenyereye matalite z'uwa mbere utazi ukundaje abana boko ba data bukwe ukundu bitaba byoroshye ariko ijoro riramuzuminga ahura na size ya matali baza abantu mira gutya gogena mwivuga butuma akamambwira nimekwisha tayarisha vitu vyote imana na igushumbushe nubwo utapfushije ariko igushumbushe ibindi yana baramukije mukomera imana mashikani mwakireka iki utaramenye ibyapfuye mu buzima bwawe ntaho ntusabimenye nutangaza ngo sizakumenyera ibyapfuye wawe uzabupfuye nutamenye ibyapfuye kubuzima bwawe kubuzima bwa nyamwiza ntazagutekereza ibyawe nimba ari muno yihangane uko ni nyigashe hari ikibazo se ahubwo giza amahirwe nahuye n'umuntu yama ambera ikiraro kintu narimbaza iminsi isengere nuko ndabivuze kuko ni byiza narimaze isenga mana uzankingurira umuryango nzabona gatuti k'umushumba witwa Julien Kabanda nzakagereho ndasenga imyaka itatu yarishize ndiko senga imana impuza n'umuntu muka aratambuka mukozi w'imana mushumba hari yambavuga ngo yewe bobo mbabonye umugabo nkunda we yashyize kitaga nama kubita ku mutima umuntu akakubwira ngo aragukunda Shari, Naki yeyo, ni wawaki yese, zamura. Hakujali utukufu na heshima ya mbingu. Alikuja duniani sebe, ili sisi tuokoke. Hakujali utukufu na heshima ya mbingu. Duniani ili sisi tuokoke hakujali utukufu na heshima ya mbingu alikuja duniani ili sisi hakujali na heshima ya mbingu ili sisi hakujali utukufu na heshima Hakujali na heshima Hakujali na heshima za mbingu alikuja duniani Hakujali utukufu na heshima ya mbingu alikuja duniani ili sisi tuokoke kwa neema kubwa kweli tumekombolewa sisi wanadamu kwa neema we wanadamu Yoyo, hallelujah, kwa neema kweli tumekombolewa sisi wanadamu we pisi kasi la kati kwa neema tumekombolewa sisi we wanadamu kwilo kwa neema sisi we Hala, hala,
kwa neema kwa neema kwa neema kwa neema kwa Bwana kwa Mola wa sisi wanadamu kwa neema kubwa tumekombolewa sisi misalata nala kwa neema kwa neema kwa neema Way, tunaishi kwa neema ya Mungu wai kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu narivuze ngo bafite amaboko abiri bayazamu kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu we kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema tunaishi kwa neema kwa neema yaja kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kukubundu turiyo kukubundu imana kukubundu turiyo kukubundu imana kwa neema tunaishi tunaishi baba baba kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema tunaishi tunaishi we tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema tunaishi kwa neema baba we kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema hii tunaishi kwa neema baba baba kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema hii tunaishi kwa neema ya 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 kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kwa neema we tunaishi tunaishi yo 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 kwa neema tunaishi kwa neema ya Mungu kubuntu turiho kubuntu weyaya kubuntu turiho kubuntu kimana simama uende umeponywa na baba yeye simama uende umeponywa na Bwana haleluya simama uende umeponywa na baba simama uende Ewa mugonjwa simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Ewa mugonjwa simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Ewa mugonjwa simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Simama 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 yaya umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Ya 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 simama ya ya umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Ya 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 uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Haleluya Simama ya ya umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Haleluya uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Haleluya Simama yaya umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa Haleluya Simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa Haleluya Simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Haleluya Simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Haleluya Simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa Aiwa Simama yo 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 umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa Haleluya Haleluya Simama uende umeponywa na Yesu Simama uende umeponywa na Bwana Ya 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 umeponywa na Bwana ya Simama uende umeponywa na Bwana
Gwila. Satani uturindira muri yisisha mana we uraturindane rati twagwa nubwo twahuya nibigaragezo Ariko
ndirimbo nari nyiririmbye kuri topic ya bigerageze sikarane kandi sinumurage hari igihuba mu kigaragaza iyo twahisemo neza mu kigega cy'Imana hariho reserve yo gusumbusha hari igihuba mu kigera gikaze abantu bakakuvuga ngo bakakuvuga bongorera ngo nibuca ariko bugaca ukongera bugaca n'ejo bugaca Banza witone Bishop na madame pastor n'abantu ba na staff yose mukora muri first square hakika ya Mungu nimugira muri nise kuye ama maboko yawe Yesu sangalisa la sanga Nisunzu mukisu kome Umuntu ufite amaboko akagira nijwe akagira nakanwa nazamu ukongeza ariko mugeza haleluya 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 sema ya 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 ushimiye abakristo biritoro rya foskwe mutaje se twabwirize ukuntu muri beza hindukira no mugenzi wawe umubwire ngo uri mwiza uri mwiza uri mwiza uri mwiza uri mwiza rekanda uribuke uri mwiza Yesu uri mwiza uri mwiza nimuramukanye mwenyine ubwire mugenzi wawe umubwire ngo mu bantu bazakomeza kuguma mu bwiza ndimo naje ubwira abandi by'ijuru ijururu uvuge ko mwahiriwe uvuge ubuzima abafite mubasinda ntubwire kwiyegera nibashe kuturengera abafite abafite imvune mubasinda ntubwire kwiyegera Muri we hari ubuzima hari ubuzima muri Yesu hari ubuzima iyo pe nimukomere Imana akarurukeje muzanire amazi ko numva kazari keshi kandi tugomba kwiyakira kuko biravuga ngo nitwemera tukumvira tuzarya ibyiza mu bibagobogo se nari kubona ayo mazi gute yo mu icupa tubizi wowe hari ubuzima hari ubuzima hari ubuzima iyo nene buriya hari ubuzima hari ubuzima hari ubuzima iyo nene hari ubuzima hari ubuzima hari ubuzima iyo nene hari ubuzima hari ubuzima hari ubuzima iyo nene hari ubuzima hari ubuzima iyo nene nimushake mwongere kuko umushinga ukongeza tutangiye none Hezekia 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 Hezekia
inganya makambo mukuba mukubuka kwa utaga uyo ari mwami Hezekia yoka wirwa koko okay okay nari kyashimira abantu tugera ngo nataye topic mu ndinde ndaje ubundi ugomba kubwiriza abantu ni uri uri mu professeur pedagogy abantu bize pedagogy bagira system bazabatanga mu ku azazamuka yagera abantu abona abanyeshuri agiye ngo kuranga akabinjizemo akantu kabasetsa ramutsa mugenzo umubwire ngo kusetse imana igusetse Sijaiona nyingine siku na jana imetoe ufati na leo Mungu anajua itajizote ninaso Arabisi ili hali tumuda seka Arabisi uyu munsi iri joro ry'ubusabane ntabwo ryoba kubusa hari umugabo waje kugira ngo useke komera imana amashimeshe Ningine siku na jana imetoweka na leo Mungu anasijua itaji zote ninaso Revera oni line sinzi nimba ariko wavuze nimba ruri uri muri Australia Twariko tusaba ngo Revera wa oni line aba diaspora none bagushize kumugaraga Naje ndakwiyegereje Australia konas munitegure kandi nje numuvuduko wijo sinje nundi muvuduko ikindi nzanyijo ngwazagereye hano se nahageze gute niwe wanzanye se mauwa yote anayabika nalegeote waka wanapokea okay ya chakula chao Yemi, mwamenye makuru. Imana kirasubiza umuntu uri aha ngaha. Mauwa yote anayafika na ndege zote wanga wanapokea chakula chao pasipo shamba na abadukurikiranye kuri online ijuru n'amatayo turabakiri hari umugabo uri muri Nairobi yambwiye ngo arakesha ndaryama yitwa Muhasha tie aho uri ndakwakiri itaza kubinyenda muvana ngo sinakuvuze hari uwa kuvuze ntarakuvuga mwene rayo matenga se nakuvuga gute ngo bishoboke ijuru ko ryatuvuze twese uko abandi ngo kwa tatuvuze no bamenye mwese habe na Yesu taza subiriza abantu bose cyari Mauwa yote Nandege wote Mana we Wanapokea Wino Chakula chao Pasipo shamba la gala Umuntu kimbona bwa mbere nitwa Matayo nta mahizi muhoza Christophe Ayo sena yanje nagira umugisha umudamu nu Mubi mane yagire neza nanje yaranshumbushije kandi ngushumbushe ishumbusha neza uzi gupfusha umugore yarangiza ugashaka undi wa kabiri waramenyereye matalite z'uwa mbere utazi ukunda abana boko ba data bukwe ukundu bitaba byoroshye ariko ijoro riramuzuminga ahura na size y'amatayi basa abantu mbere gutya ngo gena mwivuga butuma akamambwira nimekwisha tayarisha vitu vyote imana nawe igushumbushe nubwo utapfushije ariko igushumbushe ibindi yana baramukije mukomere imana amashikani mwakire aha ya ariko revera parika vya kwa grace rahe abayo mwari mu byara tacho
tuzavugana umuganda nurangira turaza kuvuga kuwa gatatu topike yari yayindi nubu ni yayindi hindukira na mugenzo umubwire ngo kwizera no kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ibyiringirwa ko bitabura abaye burayo igice cyo mira rimwe umurongo wa kane ari wasoma bonye Hebrews chapter 11 verse 4 komuragira muri mumwe nyine muhamuyiga se nino wabonye dusome kwizera niko kwatumye Abeli ahimana igitambo kiruta icya Kayini kuba cyiza inako kwamuhaye guhamywa kwari umukiranutsi ubwo Imana yahamyaga ko amaturo yari meza kandi niko kwatumye nanone akivuga nubwo yapfuye amen namukiriza abantu babiri mu cyubahiro cyawe ubabwire ngo kwizera kubikorwa kuja kuvuga uriho kandi udahari kugira amagambo atatu ijambo rya mbere umunsi uzakora ibikomeye Imana izagukorera ibikomeye ijambo rya kabiri ibyo wakose n'ibyo bisa bivuga kuruta uko waremwe yenye unafanya kazi unayotumika inaongeyaka zaidi ya maumbile yako nasubiye mu kararyoshe isi kishaka barebare kuko baje tibatunguranye ku isi ariko Imana n'isi irashaka bako habe naje abukene kene yabako Biblia ikavuga ngo nzaha umugisha ambabo kwakora adakora uzayahunga Biblia ikavuga ngo icyo umuntu abiba nicyo azasarura icya gatatu iyo warangije gukora muri izo fase zibiri ijuru riza riguhamya rikaguha amateka nubwo ubutagihari ukavuga kandi utagihari none ga Imana yandumye kuza kubwira ngo nimugira kwizera gukora nimugira mutazaho muhari abuzu kuza abari bazoza bazavuge ngo Pasteur Ben yari umuhimbyi w'indirimbo yari umupastori yayoboraga neza yegeranye igitaramo ubwo navuze Pasteur Ben sinkwanga nawe ndagukunda Imana tizi promotinga abantu badakora iteka ryose nugiriye rekwa ryo gukora warangiza ugashira mu bikorwa Imana izatanga post izashigikira icyo watekereje gukora kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana ulitokana na mama yake kagari Samueli Samuel yarataraba ariko plan ishuri ya mama uwe hapana baba yake isona arangara wewe wa mudamu uranga nawe wa mukobwa uraho mpungura tukarangara uburangara ni ndwara ikomesha misala tanda Mama Ana alipanda shilo ili aombe
Mungu wampe mtoto. Iyare kwa rya rirazamuka neza. Byinjiraho umugabo we watatekereje kwishira. Abandi nibananirwa gutekereza bagakwitamo aho babonera igisubizo. Wewe tunanirwa kwatekereza. Ukumu atekereje kuza hano hari igisubizo. Ndakurahiri. Nta muntu uzutekereza birama ngo nimushake shake kumenya iby'Imana ishima. Ntimumenya gushaka igitaramo no kukibamo no kugikorera no kumva ijambo ry'Imana. Imana ngo iceceke ku buzima bwanyu. Never ntizicekeka. Kuva ntangiye gusenga mu bibagobogo imurenge. Kuva ntangiye kwisenga. Ndayizi Imana. Ibintu bitatu bya nyina wa Samuel. Kwizera gufite imirimo. Nimuheze Imana icyubahiro. Nimukomere Imana amashyi menshi cyane. Ishambere ni ukumenya ibyapfuye ishimo. Igihe utaramenya ibyapfuye mu buzima bwawe nta wundi uzabimenya. Nutangira ngo isi izakumenyera ibyapfuye wowe uzaba upfuye. Nutamenya ibyapfuye ku buzima bwawe ku buzima bwawe. Nyamwiza ntazagutekereza ibyawe. Nimba ari muntu yihangane uko ninyigashe hari ikibazo se ahubwo ugize amahirwe. Nimuzamure ibiganza. Yende murimo kwitekerezaho kanisharaluke kubimenya nibwo buzima fitama nuwiwe nabantu waje umzimana we nihina jenda tisa kosila tesi pepase. N'ubundi iyo bagushize muri finance y'igihugu ukarya amafaranga baza uzuruhukira muri gereza management. Hindukira na mugenzi wawe umubwire ngo uzirinde gukoresha ubutunzi bwawe nabi. Murebe siko nabaheza ubutunzi marangiza. Reba mugenzi wawe umubwire ngo irinde jirinde sana kubimenya nibwo buzima. Yaya bisama ekonomi esata batikozesa bubi nayo mukasuya natunulula aravuga ibintu biratuye ariko nabuze umwana. Imana yazibyinda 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 ariko hari ibyapfuye iwanyu mu muryango uvukamo nta byapfuye bivuga se nindi utabizi habe n'ubuzima bwawe nawe urabizi. Icyo ni icya mbere. Kigira kabiri ngo bakoreshaga abakristo ngo wanawafanya zambi za usherati. Mumumenye mumwiyeke uyo shetani enda Adamu na Eva bashagireka nabuna kitu ya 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 ngiye gutanga haleluya zibiri zikwereka ibintu bipfuye niwe ufite umuti. Nimuzamure ibiganza abakiye afite amaboko nimuvuga ngo haleluya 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 ya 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 ya. Uliniumba nikuabudu. Uliniumba nikuabudu. Yes. Uliniumba nikuabudu. Uliniumba
Yesu. Ulini ubani kuabudu. Ya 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 ya. Yesu. Ulini ubani kuabudu. Ulini ubani kuabudu. Ya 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 ya. Yesu. Ulini ubani kuabudu. Aha. Ibintu bya Josh. Kwa kima na vijaji nesicha vitu vimepata msosi kwa kwa Mungu msosi kabisa tabindi birungu Yesu yaba ikirungo cy'abantu bose batuye kwese ni sala langa yasi icyagatatu yewe cyambala tatu Ichaga tatu. Ingala sika sobanya. Imani tuheza banya Afrika. Bamenye byafuye mu buzima bwa. Batangire kumenya abantu babijana. Ntayandi makuru ni mubijana ishiro. Ishiro ni mu ijambo ry'Imana. Ichaga tatu. Ichaga tatu. Apaso ngarambe. Jambo la tatu. Ana ravuga ngo munzu yawe. Wanzi mjida. Hariko nuifungu. Hariki nuzumji gira kumana. Tigiri soni kukonda azigira. Yarangi zikavu gango ahumgo nuyu nashaka. Yemi nimreke tugumu kani mana. Uzamu kishiro. Ukwari kindu. Imana yo njini vuge ngo. Nubu undingini. Nababari bakene. Namukiriza umuntu umubwira ngo aha waje ni shiro uratahana igisubizo uyu munsi wano igisirimba sha mama ana alipanda shi mama ai alipanda shiro yaombe Mungu ampe mtoto mama ana mama ana alipanda shi ya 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 Mama Ana, mama, mama. Mama Ana, anipanda silo. Ili ya ombe, Mungu wa mpenzi. Uitwa, uitwa kwa samwe. Mali, mwana wa elukana. Unitokana na mama yake. Uitwa, uitwa kwa samwe. Mwana wa elukana. Unitokana na mama yake. Mama Ana, mama Ana. Anipanda silo ili ya Nimu samuri vikasi Nimu samuri we Hallelujah Mungu akafungua Ili kongwa mjo kuizera Izabi tumima aninyega nyega mwishu Kavuga ngona kuja haraka kufungua Tavgara magambo meshi Tavgari chongereza Ni kazi ya imani Na singala le tatanda. Warangisi. Waravuka. Kuvuka ni kimu. Kuzu zumugami. Numu higuwaizi. Nikini. Nabugo bjorshi. Muri le tari. Yokubo numa. Warangisi cho wabuze. Kukaviso hose. Nubu. Hario wame bafite. Bavu ye Uganda. Bafite madeni umurusengiru basi zibugani. Abandi bavuye muri Kongo abandi Burundi basize bahize nubara bakurikiranya yanditse mu gitabo hindukira mwene wanyu umubwire ngo sintayo wasize ico ni kicu nimushake ndi muhindukirane ariko umuti bakora kugira ngo bararisize kata pomola mambo kisi kaso de trashani forme carte de bande ndanezerewe matayo mama ana Nimusamuri vikazi Nimufuga ngo hey Hallelujah Nikanga sangaya Ninga latanda Kulusulunga wata soya Riva ope sisi Ega o masika Aye Jasiti fiski pepase Kwarangi za musiga yo Harahandu nabasize Kuwaga tatu Haramashwi Harinishwi Kuna masauti.
nakuna sauti amahirwe yomenya kwicisha bugufi abakubanjirije muri tere bazaba kwigisha uburyo wahitamo neza hitamo neza hitamo Yesu naho satani we numubeshi iraje imana ka igihe imana yarenye umuntu yaramuhaye ibi mukwi ariko abantu baza batakana rusengero imana ibaheze kurama muza mutaka neza imana ibaho mugisha baza batakura rusengero hakeka ya mungu uzura kurikira kuri kuri online kwavuga ngo kanisa hili kabisa ni muzamu dorishadi ni muzamu ni mukomere imana mashi wamusigayo aho yasizwe hariho umuntu mu buzima bwawe ntukabura umuntu reka mbege hayi kofiwe maishani mwako mungu akupatie mtu wabona abantu bakaguchanganyikisha ari ku mungu kuko imana yakunza bari mwisi byatumye itanga umwana wayo yatanze abantu yatanze umwana kuva uyu munsi wano muri ijoro ry'ubusaba imana iguheza umuntu hayirala sanga mbitangaje ku mugaragaro kumanywa imana iguheza umuntu kuwa kane nahuye n'umuntu yama ambere ikiraro kintu narimbaza iminsi isengere nuko ndabivuze kuko ni byiza nari maze sega mana uzankingurira umuryango nzabona gatuti kumushumba witwa Julien Kabanda nzakagereho ndasenga imyaka itatu yarishize ndiko senga imana impoza numu yamambwira tiwe tugende hariya tuje gutara naho imana ndasenza uyu mugoro Imani kuhasu munu. Mwamare kuhashika kutu. Ichada angaje. Na jena mani gira karu. Minu ugera hangu. Nukawe kazi terera. Uzito. Na mangenda gahoro gahoro. Mangere kuri. Kumulia. Hara wa protokoli. Kuvana atangira kugenda kwisi. Na wanya wa protokoli. Ahandu hitu kirubumbashi. Nomuriza yoni tempo. Kwa Dr. Paul kituwaza. Hawa protokoli. Bazaba kujana. Ukazugira ngo wageze mu ijuru kero utaragerayo na hariya no hari abaprotokolo bakakushana ariko manwe na habandi yewe dufite amavuta y'ubupasiteri dufite amavuta yo kubwiriza dufite amavuta y'ubudiyakoni aho kugira ngo ufate umurimo umwe ukuri mwama wicara n'akazi wanyu nta kukora nawe ubwawe warangije ishuri ntuzi ugashaka no kwihangira imirimo ntiwihangira imirimo guhinga inanasi ntiwazihinze ibijumba ntiwabihinze ibirayi ntiwabihinze aho niki kindi ibitunguru ntiwabihinze niki kindi akabemba ubunyobwa ntiwabuhinze no mu rusengero riye ibintu byose ni swata shiramo agasirimba shaka Nimusamuri bikaze. Nimutwe ngo haleluya.
uzumbwiriza bose bahagaze natwe twamenyereye abavuga butumwa bazaba kuzamura ukavuga ibintu utarufite na uzikubwiriza umuntu akaza kureba gutya mugasa nkaho mwarakoroganye yamavuga ngo protocole muzani Matayo come here quickly نمساموني بكاس كوندا شيميما اتشوال سينجر اني تشومازي ميسو سينجر وهمور نوبان موندو اراكي كوغيزا تيكاني ابان نا هانو يو مغربا ويو موسي وانون اما نيكو هاسو مونو نمساموني بكاس هاللويا ساما هاي هاي اسانجالا لسالو امبزي منو تيشو ايو با غوهاي هان واسينجي كونا غوهاي غاتوت abakinyi yagiye gukubita kufura azayipanga neza ikamigenda neza mu nguni urushundura ukabona ko rugira gutye mu minota 10 yampaye navuzine nimusengereza microphone ambwira ngo komeze vuga 15 arambwira ngo Matayo komeze vuga 25 Matayo komeze arahaguruka ati ko murumva kuko ubu butumwa yazanye nari mfite topic nzaganira muri Alarume ku cumweru ivuga ngo iguhaye humure wareka kuyumva nzayivuga naho iyo topic imana yanzukije mu ijoro Yo kuwa gatatu iramvutsa tuvuye hano mu gitaramo saa 8 irambwira ngo umva ijambo kubwiye ugiye kandi kubwira abatuye isi n'abanyafurika n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi ugandi ubabwire ngo mbahaye ihumure ku cumweru muhandindire ndabwiriza ndasengesha Imana ni guha umuntu azakugeza utase reka kwirengagiza umuntu kuko umuntu ni w'agaciro nimba ubyishimiye komera Imana amashi kandi Imana iguheze inyanya ushobora kuva ku nyanya ukagira iduka ukazuja Dubai ukaja kuzanaza gypsum ngarangira kandi aramubwira ngo ntago naguhamagaye gypsum ndi muzizi zira zazubaka ama plafond pano tungutu twatplex gypsum zazifa mu Butaliyani no muri Dubai nizo nubakishije itorero hariya ngiye gushiramo online mu misi ngo bizagenda guta ndi mutoya se nacetse no kurukima mfite imyaka 46 mfite diplome zibiri kagira na Yesu ruta byose ni muzamu nacetse no kurukima zamura ibiganza ni mukomere imana amashimeshi samari ngaraza kandi Masha kweli akauliza eli mzee umeniita aramubwira ngo sinaguhamagaye ngarogenda kandi ayi ubona umuntu wakubanjirije aguheza imiyoborere myiza ikindi cyo kinyesha cyabatunze kwizera nubona umuntu ibyawe bizatungana nubona umuntu uzagera kure nubona umuntu azagusobanura ibyo tazi ndasenza uyu munsi wa none Imana ya Israheli ikorera niyukorera ikuhaza umuntu gusa ndacyari ku muntu nimukomere Imana amashimeshe cyane sauti katokeya aramubwira ngo niyongera kuguhamagara umubwire ngo karame mwana amufungurie password umugaragu wawe ndi hano nimumva bako y'ubwami bw'ishuri
icyo utazi uzuki uzugeheshwa nabandi twese twagiye mu ishuri jaho nakuriye ishuri ya mbere twize ntabwo twize gardien twagaza twama twinjira muri kwanza primaire yina banaseo kandi twagaza twandikira hano niho twagaza twandikira nta mapipita yaje nyuma ukama wandika gutya ikayimwe ikabirarangiye ariko imana itugirira neza nubwo twari mu cyaro iduheza ubwenge n'abatwigishije nigishijwe n'umugabo umukozi w'imana pastor Yohana ni wanigishije ubwenge mfite muri uyu mutwe ni wafunguye pastor menya kwandika menya no gusoma ahari n'abamukomokamo atuye kashyira imana imugirire neza ni mwalimu wangu akiza yaranigishije akora ku imana warangiza aramubwira ngo naguhamagara haramashwi bumvise ariko harijwe harijwe ndasenza uyu munsi wa none amajwi amaze imisaha yo gusakuriza imana imanurijwe kandi ryoshwe rikwinjize mu gisubizo abaye bashumva ni mukomera imana amashimeshi cyane siku hiyo ni ya shangwe na furaha waminifu watakapo pumuzishwa siku hiyo ni ya shangwe na furaha waminifu watakapo pumuzishwa magonjwa yote watavikwa miili mipya isiyo na miili ya magonjwa wagonjwa wote watavikwa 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 miili mipya ya magonjwa wagonjwa wote watavikwa miili mipya isiyo na miili ya magonjwa kwizera kwa kabiri nababwiye no kwizera kwa gakiza Yesu ngo arimo kugenda mu nzira hari umuhungu witwa Zakayo ibintu bitatu byiwe ngo yari imenye amenya ko ari mugufi akagitambua kwamba yeye ni mufupi ijambo rya kabiri ngo yurira igiti Yesu aravuga ngo uyu muti agiye kungeza ku musaraba giye kitaragera ngo ashike nuko rikindo Yesu azavuga ijambo ndasenze uyu munsi gira icyo ukora ijuru rigire icyo rikora wa mugore ngo wari ufite ideni imbaraga za Isirayeli zakoranye n'umugabo we ngo ariko asiga amadeni ngo ahwanye n'abana babiri mu busa busa naho butari igisubizo ariko kipfuye kuba gihari hazakenera umuntu kugira ngo avuge ijambo abwira Yesu ati mfite ikibazo kandi ndawagikemura sikiliza abari aye man duheze umuntu man umbe umuntu kandi beshwa hano kwizera Yesu niringiye babasize ubatiwe Beshwa hano kwizera Yesu niringiye nisala tesa la bandalo babasize mbatiwe Yesu seruka kubwako bwawe kandi uvuga ijambo rimwe uruzima bwacu itubere impamba uvuga ijambo rimwe uruzima bwacu itubere impamba n'inkomezi uvuga ijambo rimwe uvuga ijambo rimwe uruzima bwacu Tuveri mamba ni ngomisi Ukijambo rimwe Ukijambo rimwe Mana we Kuzima vgashu Hallelujah, hallelujah Tuveri mamba ni ngomisi
kugijambo rimwe kugijambo rimwe mwami yesu kubuzima bwacu mwami we tubere imbamba ni ngo kugijambo rimwe kugijambo rimwe kubuzima bwacu nitubere imbamba ni ngo kugijambo rimwe kugijambo rimwe kubuzima bwacu nitubere imbamba ni ngo Vuga ijambo rimwe ku buzima bwacu itubere impamba n'inkomezi Vuga ijambo rimwe ku buzima bwacu itubere impamba n'inkomezi Vuga ijambo rimwe Vuga ijambo rimwe Ayiwe ku buzima bwacu itubere impamba n'inkomezi Zakayo ururuka uyu munsi wa none agakiza gatashi wa ndasenze isengesho ry'ubu busabane kandi rikongana ku musozo Imana ya Isiraheli idakiranira ijoro rigira neza kuba wageza hano kicara ukageza aya masaha habe n'uwatashi wese Imana ya Isiraheli ivuga ijambo rimwe arancokoje sente kandi za nyirindi bi haje uturirimbo kera two kuganya kandi nitwo twa tutuma Imana iza vuba igatangira kuvuga amakuru twagaza twishyiraho mu maombi ku kiwacu wumva hariya nko mu nguni umuntu akaririmba ku turirimbo two kuganya undi akaririmba hari ukumva umuntu aravuze ngo sikia umva amakuru waye Yohana ni igisirimba uturirimbo two kuganya ni la setas wira bandu ikiye yegerera langise miryango yayigulwa iturindirire otuyingire yokoko tugaimba nabo bamalayika langise miryango langise miryango kwino iturindirire Yes.
Kurari wawe
wese wiye kurari wawe kujya gutanga haleluya zirindwe hala sofa yesu yesu yinjire mu mago yacu yishira mu izina rya yesu ku magambo amaze kuvuga ni yindirimbo turirimbe kwinginge yesu yongeraze yinjire mu mago yacu kandi ninjira mu mago yacu ntasa ngo areke kuvuga mu ijambo ni muzamuri bikaza hallelujah hallelujah wa hallelujah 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 sama kasubiremo dohoraka kiza kataze mubika ijizu kwilo maluku zaoni Saoni, we mutimu menese, wiye kurari wawe. Hari ndirimbo numvise ejo bundi ariko akandu kamfashije ivuga hejuru ya Yeriko sasa iritime ya yacitse iri kuri YouTube ya Yeriko, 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 Yariko, Yariko, Nakubonu, Uri Duka, Yariko, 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 protoko riduka fatibitabo muri rwa kema sofa hasa profe iki sirimba evariwe apart cho gutangira hajya twari tugendesha musa ike beyoni kwama twishirike beyoni kema umwanya muto ya dusingiriza umushumba atubwire aha pema kaka abashoboye duhaguruka abashoboye abadashoboye mwica nasarwa cyane tubonyu bwiza bwebu tashi haleluya haleluya yo nukuri tuzaneze cyane tubonyu Kuri Gwila gwila Ayi nukuri Umuriro
imana ibaho umugisha imiryango yose tubona turashimira bishop yanashatse gutambuka kiri hano nakora utuntu nka tubiri niko rumwuka yambwiye niko numvise yes dukomere imana amashyi cyane